meze neza cyane. Nicyo wowe kidasanzwe mu kugawe bw'amamari bw'amazi kukugeraho? Ni ukuvugwa cyane. Uruzi warabitewe n'iki? Kabisa rwose. Sinzi nanjye nabonye byabaye pe nabona byexpectingaga. Ariko ngo wagize gutyo ubona abantu bagufasha benshi harimo no guhaha imodoka nibyo? Nibyo koko abamfasha narababonye ariko w'imodoka ntabwo uko mubibona nanjye ariko mbibona. Ntabwo wigeze guhamagara cyangwa ngo kwandikira? Oya, ntacyo yakoze. Uyu munsi rero urabona ufite urihe kamba Miss Popularity, Miss Rwanda, Miss Umuco, ibyo bizeye ni irihe? Gusa icyo nzi cyo ni uko hari ikamba ariko ntabwo nzi ngo ni irihe, gusa ariko niyo ntego ngomba kwambara ikamba.